Twumva gukomera kwawe. Turaguhamagaye mu izina rya Yesu, ngwino bane natwe, genderere mu izina rya Yesu. Ahubwo dutangire dusenge dupfukame. Nsomera ijambo ry'Imana. Oya tubanze dupfukame. Turanapfukama? Dupfukame tubanze dusenge. Ngwino ni hano imbere gato yatugiye. Ase ahagara mbanza nkubaza. Tutaretse kubesha ubundi bijyanye. Se ni ishyamba ubona ringana gutya, ubu ntabwo harimo inyamaswa, hari ibihuru biri aho hose. Oya nta kibazo, hariya tugiye hari imbere. Gukora iki? Tugiye gusenga. Gusenga se mana, ntabwo twari gusengera mu rugo, hariya hose ntihari insengero. Oya ivuga hari aho, hariya niho Imana itwumva. Imana ziba mu ishyamba. Umva hariya niho Imana. Mbese kuki bashyizeho insengero ntibashyireho ishyamba? Ako wimburanye. Njyewe umwuka uno munsi wanyoboye umbwire ko hari imbere ari. Nta mwuka ujya uvuga ngo ngiye kukuyobora mu ishyamba, umwuka ukuyobora mu rusengero. Ukajya kubwiriza n'abandi bose bahari bakifata inyigisho. Ni gute ngo tugiye gusengera mu ishyamba? Tugende tujye gusenga hariya. Niho amasengesho ari bwumve. Nindamuka ngize icyo mba mw'iri shyamba, urabyirengera. Humura we nugira ikibazo. Uragira ikibazo kiye kandi turi kumwe. Kandi udusize tutabwiye na mama aho tugiye. Nta kibazo tugende. Nta kibazo. Ndagira icyo mba mw'iri shyamba turaserera. Nta kibazo. Dufite ibyo bwasobanuriye mu rugoshi. Ahantu njyanye ntabwo dusize tubwira ababyeyi ahantu tugiye, urareba iri shyamba tugiyemo. Ni rinini kandi riratinyitse, ririmo ibihuru. Humura. Mva tumanuke dore twahageze n'ahangaha dore rwose. Nsanga niho tuje gusengera Imana cyane. Ahangaha niho umwuka ngo wokohereje. So umwuka wawe ukorera mu mashyamba ni mwuka ki? Mva niho umwuka wanyohereje. Banza ndekure uwo mwuka watananjyana. Tujye kwicara hariya. Hariya. Si ahantu niho uza gusengera Imana hameze gutya? Ego dore ahubwo tujye kwicara ahangaha twahageze. Ese ahantu ni ubwa mbere uhaje, waza buri munsi cyane? Nsanzwe maza twicara ahangaha. Waza wenyine? Mw'iri shyamba? Twicare. So turicara hasi? Yego, twicare hasi. Nso warambuye icyo gitambaro wambaye tukakicara. Fasha ijambo ry'Imana. Hanze numvize Imana zanyu da. Imana irakora. Zisengera mu nsengero, zisengera mu mashyamba. Imana irakora. Imana irakora. Icara. Ariko mama nabimenye ko twaje mwiza. Tutamubwiye. Mama nta kintu atugira, mama arabizi ko gusenga amasengesho yawe. Mama arabizi ko gusenga ari byiza. Ahubwo dutangire dusenge dupfukame. Nsomera ijambo ry'Imana. Oya tubanze dupfukame. Turanapfukama? Dupfukame tubanze dusenge. Ahubwo agira vuba. Yubaha Imana. Amasengesho ko numva avuga ariko ahantu turayikura imodoka. Pfukama ureba hariya. Imodoka waje subura imodoka gutaha. Dupfukame ndabona bari amasengesho yawe da. Dutuze twubahe Imana dusenge, sibyo? Yego. Yego. Ko ntumbwire guhumiriza mw'iri shyamba. Humiriza twubahe Imana dusenge. Ntabwo ariko sinashira sinzi. Ishyamba ntabwo ndishira amakenga. Ceceka twubahe Imana dusenge. Mana igira neza, Mana ikomeye, Mana Mana igira neza, Mana y'inyembabazi, Mana ishoboye byose. Mwami waravuze ngo nitugutabaza uzadutabara, ngwino ubane natwe. Mwami Mana ndagutabaje muri kano kanya. Mana ngwino utugenderere mu bibazo tumazemo iminsi, ngwino ubane natwe. Mwami Mana turagushimiye kuri buri kimwe cyose ko twajanga tukagutabaza ukatwumva. Mana y'urukundo, Imana y'inyembabazi, Imana twumva gukomera kwawe. Turaguhamagaye mu izina rya Yesu, ngwino ubane natwe, genderere mu izina rya Yesu.